munze gusabanazi zari zikomeye urwa mbere utashidikanyaho ni gisirikare cyabo kitwaga Wemchat ikingiki ntabwo yagitse no kubera ko akazi kacyo karazwi cyane mu ntambara ya kabiri y'isi yose kirazwi twanakiganiriro cyane mu biganiro byacu byashize iruhande rwacyo harandi matsinda menshi arimo nkirizwe cyane rya SS Charles Staffel ryayoborwaga na Heinrich Himmler iri ngiri ryari tsinda ryihariye mu gisirikare rishinzwe kurinda abayobozi bakuru b'abanazi ari naryo ryarindaga Adolf Hitler iruhande rw'izi nzego zikaze z'abanazi hari urundi rwego tutagarutseho cyane Gestapo igipolisi rutinywa cya Adolf Hitler yewe najyaga nsomira isinda mu bitabo by'inkuru zishushanyije z'abana nka Kiliku ariko aho mariye gukura natangiye kurisoma mu bitabo by'amateka Gestapo usanga n'urundi rwego aho gufatwa na Gestapo hari uwahitamo yuko yafatwa n'ingabo za Sekibi cyangwa se iza Shitani ni nako benshi mu banyaburayi babivugaga Gestapo hari aho wayivuga mu bice by'uburayi n'uyu munsi benshi bagahamuka kubera inkuru zayo zamaye cyane ku isi ko Gestapo yagiraga ubugome ndengakamere ngiri itsinda tugiye kuganira uyu munsi ikaze kuri Gentil Gedeo official mwibutsa yuko muri Samsung 250 hariya mu mugi ari ushobora kubona ibikoresho byiza bya originali urage hariya mu mugi urabibona hari Samsung 250 n'icyapa kigaragara neza mu nyubako ya KCT neza ruguru renze kwa rubangura gatoya hagura station itagikora neza ubu bafite promotion za televiziyo za puse 32 bagabanyijeho 10% byose bakagwa decoder ya Canal Plus ndetse na abonnement baraguha ibintu byinshi ama Samsung y'ubwoko bwa A za Samsung A22232 kugera kuri 72 ni telefone nziza zirambisha umuriro kugera ku minsi ibiri utaracomeka girango murabizi uko ama smartphone agora cyane muri iminsi ama A yarabikemuye rero ari muri Samsung 250 ikindi nuko bagufitiye kamera za security cyangwa zirabita CCTV cameras nazo ushobora kubona n'ibindi bintu byinshi cyane frigo nziza amapasi meza laptop printer yewe byinshi hamagara kuri 07/8/32/56/56 mu mwaka w'1918 Ubudage bwatsinzwe intambara y'isi ari nayo ya mbere bituma ubwami bw'abami bw'Abadage bwari bukomeye icyo gihe gusa nkaho buhangutse burasenyuka butangira gutegekwa mu buryo bwa Repubulika ikintu Abadage basaga naho batari biteguye iyi mitegekere mishya yazanye ibihano n'ibihano byari biremereye cyane byashyizweho n'ibihugu byatsinze intambara ya mbere y'isi yose murayibuka amasezerano ya Versailles ibi bihano byari bijyanye no kwishyura amafaranga y'umurengera ku byangijwe n'intambara ya mbere y'isi yose byavugaga yuko yatewe n'Ubudage ariko si ibyo gusa harimo no kwamburwa ibice byose by'isi bakoronizaga ibi bihano byapfukamishije bikomeye Abadage aho bari bari hose by'umwihariko Repubulika nshya y'Abadage yari imaze gushingwa Ubudage bwinjiye mu bukene imibereho itangira kuba mibi cyane ku Budage bwasaga naho ari ubwami bwiyubashye byamaze imyaka 15 uhere mu 1918 kugera mu 1933 mu Budage bwari igihe cy'ubutegetsi bugendera kuri demokarasi bwitwaga Weimar Ubudage bwari bugizwe na leta zitandukanye bwari bufite itegeko nshinga riho umuntu wari wese uburenganzira bwo kwishyura ukizana ndetse agatanga ibitekerezo uko abyumva nuko yaba bishaka bigaha uburenganzira itangazamakuru kuvuga ibigenda n'ibitagenda ku nkuru zikoze mu bwisanzure n'uburenganzira butabangamiye amategeko yarariho icyo gihe mu Budage ariko nanone ryategekaga abapolisi n'inzego z'umutekano ko zigomba kubahiriza ayo mabwiriza y'uburenganzira bw'umuntu mu mwaka w'1933 Adolf Hitler yageze ku butegetsi mu Budage yasanze amategeko yari mu itegeko nshinga yari amategeko amuvangira cyane agereranyije n'ibyo umuntu yakwita plan politique cyangwa uko yifuza kuzategeka igihugu asanga bitashoboka yuko aya mategeko yagumaho ukwisanzura ku rwego rw'uko umuntu ashobora gutuka leta yitwaje uburenganzira mu kuvuga ibitekerezo bye ibi ngibi ntabwo byari gushoboka kwa Hitler hari abantu benshi mu Budage batavugaga mwe n'ubutegetsi by'umwihariko nk'abantu bari mu ishyaka ry'abakomuniste abangaba rero ntabwo bigize bacana uwaka n'umunsi umwe n'abanazi wasangaga nta muntu ushobora kubakoraho bidegembya rwose mu bitekerezo byabo birimo n'ibyo gutuka leta kubera ko polisi ntabwo ari yemerewe kubakoraho byari mu itegeko nshinga Adolf Hitler rero n'ibyegera bye batangiye guhindura amwe mu mategeko Ubudage bugenderaho ariko si ibyo gusa
banatangiye gutekereza uburyo hashingwa igipolisi cyihariye kigendera ku matwara y'abanazi gusa. Kizajya gikora akazi uko umuyobozi w'ikirenga Adolf Hitler yabishakaga mu bundi buryo, kwari gusanaho yigizayo ibintu byose bibangamiye amahame ya politike ya Adolf Hitler. Byari n'uburyo bwiza kandi bwo kwikiza abasosiyaliste n'abakomuniste bari mu Budage icyo gihe. Ngaho rero ahavuye igitekerezo kuri Hitler cyo gushinga igipolisi cya Gestapo. Icyo Hitler yashakaga icyo gihe kwari guhindura inzego zose za leta zikajya mu murongo w'ibyo abanazi bifuza, zikubakira ku matwara n'ingengabitekerezo by'abanazi nta kindi. Mu buryo bwihuse mu kwezi kwa kabiri kw'1933 mu Budage havanyweho itegeko riha abantu bamwe na bamwe babategetsi ubudahangarwa bwo kudakorwaho amaperereza, by'umwihariko abenshi mu bari abategetsi bakuru b'igihugu. Icyo gihe rero kuri inshuro noneho polisi y'igihugu yashoboraga kujya mu rugo rw'umuntu ukomeye ikamusaka, ikamukoraho amaperereza cyangwa se byaba no ngombwa ikamufata ikamufunga. Ni ibintu byahise bitangira ubwo ngubwo, bigizwemo uruhare na Hermann Göring wari ministre w'ibijyanye n'umutekano imbere mu gihugu mu kwezi kwa kane kw'1933. Gestapo yarashinzwe ihurizwamo imitwe itandukanye yahoze mu gipolisi cya leta icyo gihe. Bigeze mu 1936 iki gipolisi cya Gestapo cy'abanazi cyashyizwe munsi y'ububasha bwa Heinrich Himmler uyoboraga SS, rya tsinda ryihariye rya gisirikare ryari rishinzwe kurwanira amahame y'abanazi ari naryo rishinzwe kurinda abayobozi bakuru. Ahangaha Gestapo yasaga naho yari kishakisha nyuma yo gushingwa, yahise itangira kuba ikindi kintu gikomeye cyane kubera ko uyu Himmler yayongereyemo abandi basore benshi bari bazi akazi bavuye muri SS. Bari abantu basanzwe bafite imyitozo ihambaye ku rwego rwo hejuru, ubumenyi butangaje mu gutata ndetse no kumenya amakuru ariko kandi no kurwana. Byari ibintu byiza kuri Adolf Hitler kubera yuko n'ubundi uko Himmler yagize Gestapo nizo zahoze ari inzozi za nyuma za Adolf Hitler ku gipolisi yahoze atekereza. Kuva Gestapo yashingwa yari ifite inshingano zitandukanye zo kwita ku cyahungabanya umutekano w'igihugu cyose by'umwihariko giturutse imbere mu gihugu. Gestapo yakoraga iperereza ndetse igikorwa icyo ari cyo cyose cyagaragaraga nk'igishaka guhungabanya ubutegetsi bwa Adolf Hitler, Gestapo yakitagaho cyane. Mu mboni z'abanazi ikintu gikomeye cyabaga giteje ikibazo ku butegetsi bw'abanazi ni imyitwarire itandukanye y'abaturage b'Abadage. Babaga bashaka kugaragaza kutishimira ubutegetsi buriho icyo gihe bw'abanazi nyine, kubera ko muri icyo gihe kugerageza gushinga ishyaka ritavuga rumwe n'iry'abanazi uvuga yuko utishimiye ibitekerezo by'abanazi bityo ko nawe washinga ishyaka ukazana ibitekerezo byawe bishya, ibingibi byo byari icyaha. Gutinyuka gukora ibingibi cyangwa kunenga ishyaka ry'abanazi imbere mu Budage, iyo myitwarire ubwayo yagushyiraga muri gereza kenshi yaranakwicaga, byari icyaha. Gestapo rero niyo yakoraga bene aka kazi, nta n'uwo ari guhura na Adolf Hitler birumvikana. Kuri bene izi ngingo amategeko yahaga Gestapo imbaraga z'umurengera zo guhangana na bene abo bantu. Niyo mpamvu kenshi mu nkuru zagarukaga kenshi kuri Gestapo usangamo ibikorwa by'ubunyamaswa byibasira abantu, ariko burya benshi babagara abantu banyuranyije cyane n'ibitekerezo bwite bya Adolf Hitler byayoboraga igihugu cyangwa se ibihabanye cyane n'ibitekerezo y'abanazi. Kugendera ku mategeko y'abanazi wabikoraga ataramahitamo, wabikoraga ubishaka cyangwa utabishaka byari inshingano. Mu 1934 mu Budage hasohotse itegeko ry'uko ntawemerewe kuvuga ku mutegetsi mukuru Hitler ndetse no kumuvuga uca umugani, kumuvuga usa naho utebya cyangwa utera blague. Ibyo ngibyo byatangiye kuba icyaha, ntabwo byari byemewe, itegeko ryagiye hanze. Kuvuga kuri Adolf Hitler n'ishyaka rye ukabivuga uko ubyishakiye cyangwa uko ubibonye ahantu hose umutangaho ingero byari icyaha. Mu nzira nk'izi ngizi rero Abadage benshi bisanze mu nzu z'ibohero bafunzwe bakurikiranyweho ibyaha byo kuvuga nabi ubutegetsi buriho n'umutegetsi wabwo byakorwaga na Gestapo. Byatumye abaturage benshi bakuka imitima. Niyo umuntu yabaga avuze izina Hitler yakoraga ku buryo ibintu bigomba gukurikiraho bigomba kuba ari ibintu bimuha icyubahiro, bimugira umuntu w'igitangaza kandi bigaragaza yuko yabohoye Ubudage ku ngoyi y'Abanyaburayi. Abantu benshi bagiye barwara indwara z'imitima kubera guhamuka kumva gusa ijambo Hitler inyuma yawe hari Gestapo. Gestapo yaragiye yagura amarembo, yagura imbibe, kubera ko hari n'igihe wabaga utangiye kuvuga ijambo Hitler cyangwa utangiye kuvuga nabi ubutegetsi bw'Ubudage wo mwarimo musangira ku kanya umuturanyi wawe cyangwa umuvandimwe wakumvise ako kanya agahita gutanga.
ibitekerezo byawe nta muntu wabyitagaho cyangwa kwisobanura upfa kuba gusa byarumvikanaga yuko avuga ubudage bw'abanazi cyangwa se umutegetsi wabwo Hitler. Gestapo yakwitagaho cyane muri za mvugo z'abasirikare ngo umuntu bamwiteho kubizi neza yuko bagiye kugukubita hafi gukwica cyangwa kugukorera icarubozo bakwiteho Gestapo. Uyu mutwe w'igipolisi mu Budage wagenzuraga amarangamutima n'ibyumviro bya muntu. Abadage bose bagombaga gutsimbataza imirongo migari y'ingengabitekerezo ya Kinazi n'ibyo nta bindi. Mu 1936 Gestapo yahujwe n'ishami rya polisi ryakurikiranaga ibijyanye n'ibyaha byitwa Security Police. Byahawe Reinhard Heydrich kugira ngo abe umuyobozi w'iki cyari kimaze guhuzwa akajya atangara raporo ku mukuru wabyo Heinrich Himmler. Uyu nguyu rero Himmler wayegeraga bosi bya hafi yari umunazi mukuru. Raporo ze zageraga ku kanya ku meza ya Adolf Hitler byihuse. Kubera iyi impamvu rero igipolisi cya Hitler cyatangiye noneho kugenzura abantu bose bo mu Budage imbere mu gihugu kuruta uko byari bimeze mbere. Mu kwezi kwa cyenda kw'1939 igihe intambara kabiri y'isi yose yari itangiye, iyi Security Police yahujwe n'ishami ry'ubutasi rya SS. Noneho barema ikitwa Reich Security Main Office cyagenzuraga ibijyanye n'ubutasi hamwe n'amakuru yose abanazi bari gukenera mu rugamba. Bakongeraho akajambo ka Gestapo. Iyi Reich Security Main Office cyari ikintu kigali, ariko n'ubundi Gestapo yafatwaga nk'ishami ryayo. Intambara ya kabiri y'isi yose imaze gutangira, Gestapo yongerewe ubushobozi noneho ihindukana kurwaho mu Budage bwose, ndetse ni nabwo yakoze akazi kayo mu buryo bukomeye cyane. Mu bice bitandukanye Ubudage bw'abagabo bumaze kwigarurira, Gestapo yahitaga itangira inshingano zo kubungabunga umutekano no kugenzura ku gace ku by'abaturage bako batidegembya kubera ko nyine kabaga kageze mu biganza by'abanazi. Amatwara y'abanazi muri ako gace yatwarwaga na Gestapo. Aho bageraga hose abaturage batakaga urugomo rwinshi. Abakozi ba Gestapo bakoraga amaperereza kuri buri wese wahangaraga kugaragaza yuko atishimiye urugamba abanazi bariho, cyangwa se akagaragaza yuko ibitekerezo by'Abadage ari ibitekerezo biciriritse cyane mu Burayi. Uwowe yabaga ari umunyabyago kurusha abandi. Gestapo kandi niyo yagenzuraga imirimo y'agahato yakoreshwaga abanyamahanga bamaze gufatwa bugwate. Mu bijyanye na Jenoside yakorewe Abayahudi, Gestapo n'uruhare rwayo ni inkuru y'amateka isi yose itazibagirwa, kubera ko kuva yashingwa itahaye amahoro Abayahudi kugera intambara ya kabiri isi yose irangiye. Mu ntangiriro za Gestapo mu mwaka wa 1934 iri shami rya polisi ryibasiye Abayahudi, atari uko ari Abayahudi gusa, ahubwo kubera yuko bari batuye benshi mu gice cy'abakomuniste batumvaga neza ibijyanye n'amatwara y'abanazi. Byasaga naho ari ibintu bitazakomeza, ariko nyuma haje gusohoka amategeko kukumira ndetse agaheza Abayahudi cyane. Yabagaragazaga nk'abantu baciriritse cyane mu Budage ba nta kigenda. Ni amategeko yiswe amategeko ya Nuremberg. Yabuzaga abahungu b'abanazi gushaka abagore b'Abayahudi, cyangwa se kubuza abakobwa b'abanazi gushakwa n'abagabo b'Abayahudi. Ni amategeko yatumaga Abayahudi badashobora guhabwa akazi mu Budage ahantu ariho hose, n'abari bagafite bakakakwa. Aya mategeko yari amategeko mabi cyane, yanabuzaga umuntu wese ukora business kuba yayikora. Ibikorwa nk'ibi ngibi rero birumvikana yuko ubutegetsi butari kubibasha. Bari bafite imashini kabuhariwe yagenzuraga ibi ngibi, ni Gestapo. Abandi bantu bahagiriye ibibazo bikomeye cyane ni abitwa Abahamya ba Yehova, abana bemera Imana cyangwa se abantu bafite imyemerere iteye uko bahisemo Abahamya ba Yehova. Gestapo yabaziraga urunuka. Yaziraga kandi abantu baryama n'abahuje ibitsina mu Burayi n'abandi bantu batandukanye batagwaga neza mu mirongo migari y'abanazi. Noneho rero ku bijyanye n'Abayahudi byaje kumwihariko ubwo Adolf Hitler yatangaga itegeko ryo kubatsembaho ngo bamarweho burundu mu myaka y'1940 bitwaga abagambanyi. Aha noneho Gestapo yakoze amabi menshi ku buryo aho Abadage babaga bari kurwana ngo bahigarurire, Gestapo yabaga iri hafi aho ngaho igenda icunga yuko ibica Abadage bamaze kwigarurira nta Muyahudi ugomba kuhatura byanze bikunze. Abayahudi babaga bari muri ibyo bice bajyanwaga ahandi hantu, by'umwihariko mu bice bikonja cyane aho bashoboraga kujya n'ubundi bakicwa n'ubukonje. Ni ibyiswe deportation cyangwa se deportation. Hari abandi bantu benshi b'Abadage Gestapo yohereje mu nkambi zabaga zarateguwe neza aho bashobora kuzicirwa. Uretse ibyo ngibyo, gukora amaperereza no kubaza abantu bakekwaho ibyaha bitandukanye nabyo ngo byakorwaga mu bugome butangaje cyane, birimo ihohoterwa n'icarubozo ku bantu barangije gufatwa, ariko bikaba gahebuzo ku Bayahudi.
mu gushakisha ibimenyetso ku muntu wakoze icyaha by'umwihariko ku Muyahudi. Gestapo yabaga ifite uburenganzira bwose bwo kujya ahantu hose gukora ikintu cyose ku mubiri w'umuntu cyangwa se ahandi ariho hose umuntu ashobora kubabazwa. Bari bafite uburenganzira bwo kumviriza amatelefone y'abantu, bagasoma inyandiko zibanga, bakareba ku makonti y'abantu, barebaga ibintu byose, bari bafite ubushobozi. Ariko hejuru ibyo ngibyo, bari bafite ubushobozi bwo kwica. Ni gake cyane wumvaga umuntu muri Gestapo akurikiranwa ngo yakoze icyaha cyo guhohotera cyangwa cyo kugirira nabi umuntu wakekwaga icyaha, kandi abenshi bicwaga batanagejejwe imbere y'inkiko kubera imyitwarire n'imikorere yayo. Byatumye rubanda bayitinya cyane, nta nubwo bavuga ko ari kwitinya, n'ibindi bindi barayihabukaga. Basengeraga mu mitima yabo kenshi bibaza uburyo Imana yo mu ijuru ishobora kubarokora ubukana bw'uyu mutwe wa Gestapo. Iyo byabaga bizwi neza yuko umuntu ari umwanzi w'Abadage, kandi wenda Gestapo itabonye uburyo bwo kumugenzura cyangwa kumukurikirana kubera ko hari igihe umuntu yabaga adafite icyaha mu buryo bwa burundu. Uyu nguyu we yabaga ari umunyabyago kurusha abandi. Noneho bamutezaga rya tsinda rya SS, rya tsinda rya Schultz Staffel, waryita nk'itsinda ryihariye ryakoraga akazi ka gisirikare n'akazi k'ubutasi. SS abangaba nabo bitwaga amashitani. Intambara ya kabiri y'isi yose imaze kurangira, bamwe mu bari bagize Gestapo hari abagejwe imbere y'ubutabera babazwa ibyaha bakoze muri Jenoside yakorewe Abayahudi, ariko abandi baratorotse. Bakoze ibyaha byinshi byibasiye inyoko muntu, abandi bakora ibyaha by'intambara. Bamwe rero intambara ikirangira barabibonaga yuko bagomba gutabwa muri yombi cyangwa bakicwa. Hari abahungiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, abandi bahungana n'abandi banazi bagenzi babo bajya muri Amerika y'Epfo. Mu mazina akomeye cyane muri Gestapo tugomba kuzavugaho ubutaha hari izina ryitwa Klaus Barbie. Tuzamuvugaho mu kiganiro cyacu gitaha. Uyu nguyu yari hariye cyane, yasobanuraga byose muri Gestapo. Uyu ni nde? Ntuzacikwe n'ikiganiro cyacu gitaha, tuzamuvugaho azaba yihariye. Icyo nasoza nkubwira ni uko Gestapo yabaye urupfu ku bantu benshi, yaba Abayahudi bakorerwaga Jenoside n'abandi bantu b'imbere mu Budage batakozwaga na gatoya politike z'abanazi cyangwa se batifatanyaga nabo. Gestapo yateye ubwoba bidasanzwe Abanyaburayi hafi ya bose. Kugeza nubwo mu bice bibanza by'intambara ya kabiri y'isi yose, Gestapo yasaga naho nayo ari urundi rwego ruza gukora akazi ka nyuma mu bice byarangije gufatwa n'Ubudage. Mbifurije ibihe byiza mwese, reka dusoreze ikiganiro ahangaha naho ubutaha.